Wagwan wagwan, nk'uko mubibona ni ba basore banyu kuri Boss TV. Ubu turi ku mupaka wa Gisenyi na Rubavu, ku mupaka. Bucece mu gace, basore banyu kuri Boss TV, dukomeza tubashakira amakuru atandukanye. Nk'uko mubibona tugeze ahantu bahinga ibirayi. Hari abantu birirwa bavuga ngo ibirayi ngo bya Kinigi, ngo byo mu mavuta, ngo by'ifiriti. Murabona ibirayi ukuntu biba bimeze ariko, Tazaba nk'aba bana bavuga ngo amata ngo ava ku igare. Urabona ikirayi cya Kinigi. Dukomeza tubereka made in Rwanda. Iriya nzu buriya igomba kuzayikora finissage ikarangira imeze nka hino muri ko murabona hakuno n'abakecuru bo ku mupaka boro bahita kuri Kabumba. Dukomeza tubashakira amakuru. Wowe wakoze subscribe, uri umuntu w'umugabo, wowe utarayikora icyo gihe nawe ikore kugira ngo ibyo tuzajya dukora byose bijye bikugeraho. Komeza ukora share, kanda no ku kanyenyeri. Turi mu misozi, mu makoro, amakoro ameze neza cyane, amabuye rwose komeza inzu. Abana mumeze mute? Reka tubasuhuze. Muvuye se abana bato? Mureke tubaze, mwaretse tukaganira, mwaretse tukaganira. Wowe ntabwo turi kubafotora. Ngwino bereke, ngwino akira. Dukomeza tugenda dushakisha. Ubu turi kubona ahantu hari ibara ikomeye cyane. Reka tugeremo turebe ukuntu bimeze, tumenye ngo mbese icupa ryo ku mupaka riryoha nk'icupa risanzwe, Ryahandi hantu hasanzwe mu misozi, ahantu birirwa bavuga ngo sinzi ngo he na he. Ahantu harahiye iki gitondo. Miss, bimeze bite? Salamu. Iyi bara bayita kwande? Kwa Nadine. Kwa Nadina. Ariko Nadina nigeze numva bari guhwihwisa izina Nadina, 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 sinzi Nadina menya byarahiye. Iki ni igitunguru se? Iyi ni made in Rwanda walayi rwanyu. Muco, how is it? Iki gitondo se brochette ya mbere irahiye mwa? Ewana, tuba twose nyama tubahereza. Yala, mucoma muto, meze neza. Kiriya kintu se ni igiki? Iyi ni Primus nyine, nawe urabizi muco. Wema ndaganje. Niko icupa se kundi kubona muramutse muri nyinyira sha? Ni ukugira dukore akazi neza, boss. Mu gakono ukuntu. Hano akabrochette kagura angahe se? Shyiraho dutanu sha, ubundi nta gikwe. Shyiraho dutanu, kiriya cya 5. Yes. Dukomeza dushakisha. Reka turebe hariya mu nzu naho uko bimeze. Ariko se iki gihugu ni gutya kimeze? Igihugu kiryoshye rwema ndaganje. Yewe mumupime muri aho, yewe ufitemo ibikonje se? Ni ibishyushye gusa. Mbese kubera hano hantu hakonje, ni ukuvuga ngo nta nubwo birirwa bakenera amafirigo. Ariko genda Rwanda uri niko. Reka tube twicaye natwe hano dukomeza dushakisha amakuru, tumenye ngo ibintu ni ibiki ku mupaka. Si bimeze gusa, ndabona uramutse nyinyira akantu k'agacupa. Ariko hano amakuru noneho habonetse ngo ntabwo mujya mukenera firigo kubera ubukonje bw'umwimerere. Kuvuga ngo inzoga za hano ziba zikonje. Zikonje, nta nzoga zibamo. Umuntu urwara nk'amasinezite urwa mu ki? Bisaba kuyishyira ku zuba cyangwa ukayishyira mu cumbi? Ni ukuyanika cyangwa tukayishyira mu cyokezo. None se ko wamye kubona twegera umupaka, nta makuru yo hakurya wenda batusha? Ujya wambuka se? Ujya wambuka muri Kongo? Amandagaye, ngaho mbwira akantu k'akabari waba uzi muri Kongo gakaze. Gakaze gakaze. Akambere. Kwa Nyanumba. Akahe? None kwa Mama. Kwa Mama Ripo. Ariko kwa Mama Ripo ni Kigali harazwi. Kwa Mama Ripo se agashya kawe ni akahe? Hari ibiciro byose, abakobwa mbese b'ingeri zose. Oye genda, oye, kare kare haba kwa Mama Ripo kandi ari akabari rwose. Ibyo by'abakobwa bije gute? Ni icyamamare. Ni akabari Kugira kitwa akabari se haba habanje. Ni ya gahunda yo kwimanukira cyangwa uri ushaka kuvuga? Ni ukwimanukira nyine. Ngo harashya. Ubundi icyo ni cyo cya mbere kiharanga. None si kumva ahantu hose harashya, ariko nta hantu hose hashya. Mbese ho watandukaniye na hano? Aratandukanye, ko we usanga nyine hari ingeri zose. Ibiciro byose? Byose bibaho. Nko ku 1000 cy'abakongomani bagarura? Kugarura gusa, ahubwo wanarara. Oh, yereka agenda. None se indi système ihari irenze iyo ngiyo kugarura niyi? Urumva ni igiciro gike cyo ni icya mbere. Indi se? Ahantu nyine ni heza pe, usanga hari ababebi benshi, ariko hari n'abatari mu iyo level nyine y'1000 kugarura, hari n'abandi barenze. Bo hejuru. Hari gahunda bigeze bambwira ngo haba ibintu ngo by'amabuji y'ibiti, buji baba batijwe, ko nzi ko buji bazicana ahantu babatijwe. Buji se iyo bazikoresha? Bagucaniye buji ikarangira nyine yaba aturutse. Ayo warangiye ubwo buji bihagaze angahe yose? Uhagaze angahe? Ibyo ntubimbaze, kubera ko ni igiciro kimwe mwavuganye se. None se ubwo buji irangiye utararangiza? Nuko nyine ubwo wakongera ibiceri bakagucanira indi ya kabiri. Ubwo ufitemo cyo bacana igice cya buji? Cyangwa rero niba bayigucanira. Se batayigucana, iyo système yaba yitwa ngo? Baba bari kubara imibare nyine. Ubwo ni ku masaha amariko yo mbese uzamuka ryari hakurya uzajyanisha kwa mama? Cyane hafi n'aka kanya ushaka twacomeka. Sayi sayi? Sayi. Ariko twarara. Twashaka tukamara n'icyumweru tubyemerewe. Biriya bintu se byo kuvuga ngo kanyanga zo mu birere, cyangwa se ngo n'iki n'iki, bya bintu bigira imyotsi yo mu birere, ntabwo bijya byambuka bigere nani? Cyangwa se ko bitemewe. Ntabwo byemewe hano. Ahage mukabikubitira mugataha mugakora. Mbese uragenda ukitwika ukitwika, then ukagaruka mu Rwanda. Ukagaruka ariko hakongotse. Urakoze cyane. Niba abasore banyu kuri Bose TV dukomeza tubashakira amakuru hirya no hino, cece mu gace. Dutema dukokora twimanukira. Wibuke gukora subscribe, share na comment. Muri abantu b'abagabo cyane.